ndagira ngo mwumvire ijambo ry'ubuhanuzi buvuye ku Mana. Nzi ibyo nibwiye. Iyi ni Imana iri kuvugana nawe. Imana irimo iragenda. Ubutinganyi bubaye bwinshi bakirengagiza ukuri. Yaravuze ngo nihabeho umugabo n'umugore. Ariko Satani aracuri ku bwenge bw'abantu. Akabwira umumama ati wowe uri umugabo. Akagenda yumva ari umugabo. Bishoboka bitese. Waba wizera Imana? Waba waramenyanye na Yesu? Wabuze umunezero uri mu gakiza? Wabuze amahoro arimo? Hari amahoro aturuka ku Mana. Ikanshyigikira mu buzima bwose nanyuzemo. Ikandengera muri Jenoside. Abantu bose bakabica ngasigara. Imana ishimwe. Kongiye kubasuhuza nshuti bakunzi bacu mwebwe mudahwema kubana natwe umunsi ku munsi hari abadukurikiye kuri uyu mwanya bari mu bihe by'umubabaro tubasabiye Imana data nyiri igihugu tujyamo yongere bagwiriza ibyiringiro bagwiriza ihumure hari abadukurikiye bari mu ngorane zitari zimwe bafite ikome ryo kubagerageza ribagose buryo ni bumoso ariko tubazaniye amakuru y'ibyiringiro amakuru y'umugisha kuri iyi channel Stella ni njye wa mugore tuhakura inkuru zahumuriza imitima yacu zadutera imbaraga n'inkomezi mu byubaka ubugingo rero abari ku manywa Imana ibahire ihire imirimo y'amaboko yanyu abari nijoro Imana ibahe kuruhuka neza nimujya kuruhuka mu gihe gikwiriye rero uyu ni wa mwanya mwiza wo kwakira ibyiza Imana iba yaduteguriye bya buri munsi bitugeraho mu kubaka ubugingo uko dushyashyana uko tumara na duhiga ibyubaka umubiri dushaka ibyatuma tubaho ni nako n'ubugingo bwacu babumarana nabwo bukwiriye gushaka ibyabubeshaho kuko nabwo bukeneye kubaho kandi bukabaho neza bufite ibikwiriye hamwe nibyo rero kuri ya gahunda dufitanye turabashimira ko mudahwema kubana natwe murabitwereka muri comment muduha muri like mu buryo bwose mubitwereka turabibashimira kandi gushyigikira uyu murimo no gushyigikira ubwami bw'Imana hagati muri twebwe twabazaniye umutumirwa rero no mubyeyi no mukozi w'Imana no mubyeyi Imana yahamagaye Imana ikoresha iby'imbaraga n'iby'ubutwari kuva kera tuziranye imyaka myinshi cyane ariko muzi nk'umumama wabera umugisha aba hafi n'abakure tuziranye nk'umubyeyi Imana ikoresha iby'imbaraga n'iby'ubutwari mu gihe cye kandi akabikora nezerewe akabikora arabifiringa niyo umureba niyo agenda abereye ubutumwa bwiza turagushimiye ko wakiriye ubutumire bwacu bw'abakunzi ba Stella ni njye wa mugore niyo channel y'abadukurikiye hano turakwishimiye turagukunda tunejejwe n'Imana mu mitima yacu kubwo kwakira ikaze hano rero wiyumvemo ikaze nagira ngo wibwire abakunzi bakumenye neza biruseho njyewe ndakuzi cyane kandi ntewiteka n'umugisha ukomeye kukwakira reka wibwire n'abakunzi mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu mirimo myinshi ukorera Imana donc ubibwire nk'umuntu uje ubwa mbere karibu murakoze amazina yanjye nitwa Betty Nyiramukiza ndo umumama w'abana batatu birumvikana n'umugabo hanyuma nkorera umurimo w'Imana Kacyiru muri Chapelle Internationale ko tubyita muri ADPR ngo ni Chapelle cyangwa se umudugudu hariya muri Kacyiru niho nkorera umurimo w'Imana ndi mwarimu waho ndumwe mu bayobozi b'uwo mudugudu Yego wiyumvemo ikaze ahubye se ni mu rugo rw'abubaha Imana reka tugusabe utangire uduhe isengesho ritwinjiza mu bwiza bw'Imana kuri uyu mwanya twaguhamagaye kuko abakunzi babanyotewe arabafite akazi katatuma binyagambura ku buryo batabasha kwinjira mu masengero ngo baterane ko mu mpande enye z'isi ntabwo hose insengero zifunze haraho zifunguye ariko bamwe ku bw'inshingano bamwe ku bw'umwanya mukeya hanigiye terana byanga n'insengero zikinguye abona bo bakeneye guhemboka bakeneye kumva Imana bundi bushya mbese Imana igiye kugukoresha turabyizeye kandi twarasenze umunsi twarawusengeye ariko ngera utubwirire Kristo muhikari ukaze na karibu muri uyu mwanya karibu amen data mu izina rya Yesu se umwami wacu Yesu Kristo turagushimiye kubwa imbabazi zawe turagushimiye kubwa urukundo dukunda kubwa urukundo ukunda abakwiringira abakwizera n'ijambo ryawe riravuga ngo turabo waremye
uturemeye imirimo myiza muri Kristo Yesu ngo tuyigenderemo. Ubu turi hano turi mu mirimo waturemeye. Turi hano tugiye kwamamaza ubwami bwawe. Turi hano tugiye kuvuga ukuboko kwiza kw'Imana. Uko kwabanye na Nehemia ni ku kuboko kwiza kw'Imana kugiye kubana natwe. Dusengeye imitima kugira ngo uyifungurire amarembo yo kumva ijambo. Kandi turasenze ngo ntabari twe, ahubwo izina rya Yesu riba riryo rishyirwa hejuru muri twebwe. Duciye bugufi cyane, udukoreshe icyo ushaka kudukoresha. Hari abantu benshi bakeneye ijambo ry'Imana by'ukuri. Hari abantu benshi bari baremerewe iri jambo, tuziko ryabaruhura mu izina rya Yesu. Ngwino ushyigikire ubutumwa bwiza mwami, nkuko ari wowe wabanje kububwiriza. Turabizi kudushyigikira kuko si ubwa mbere. Urakoze, turagushimiye mu izina rya Yesu. Amen. Imana iguhe umugisha. Hari ijambo Imana ikudutumyeho, namakuru Imana iguhaye ku buzima bwacu, turayakeneye. Nyotewe kumva icyo Imana igushyize ku mutima kugira ngo kitubere imbaraga, kitubere inkomezi. Kandi abera nabo bateze amatwi, banyotewe cyane kumva ineza y'Imana ku buzima bwabo. Uhawe ikazi. Murakoze. Reka dusome ijambo ry'Imana. Kandi nejejwe n'Imana kuba kuri icano yitwa Imana Ishimwe Stella. Stella ninjye wa mugore. Iyi ni icano rwose yahawe umugisha, ndabihamya. Kuko Stella yakoreye Imana ari muto, kandi Imana ishimwe ko yamuhamagaye. Dusome ijambo riri muri Yeremiya ibice 29. Riravuze ngo erega nzi ibyo nibwira nzabagirira, na mahoro si bibi, kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma, ni ku Uwiteka avuga. Kandi muzanyambaza, muzagenda musenga, nanjye nzabumvira. Muzashaka mumbone, ni mushakana umutima wanyu wose, nzabonwa namwe, ni ku Uwiteka avuga. Kandi nzagarura banyu bajyanwa ari imbohe, nzabakoranya mbakuye mu mahanga yose n'ahantu hose aho nari nabatatanirije, ni ku Uwiteka avuga. Kandi nzabagaruraho nabakuje mukajyanwa muri imbohe, Imana ishimwe. Aha ni muri Yeremiya ibice 29 umurongo waho wa 11. Haravuga ngo nzi ibyo nibwira. Ndagira ngo mbwire abantu badukurikiye ko hari ibintu Imana iri kugenda yibwira. Amen. Iri kugenda yibwira ibyo izabagirira. Kuko ijambo ravuze ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira. Ntabwo ari ibibi. Hari igihe Satani yabara guteye ubwoba akakubwira ibibi gusa. Mu matwi yawe ukaba wumva ibibi. Ibihe dusohoyemo bitwereka ibibi. Ibihe turimo bitwereka ko nta byiringiro twakagize. Ariko uyu Yeremiya ni umuhanuzi. Imana ishimwe. Uyu Yeremiya yahanuye mu gihe yari yarajyanywe bunyago i Babuloni. Arangije ahumuriza Abisirayeli. Arababwira ngo nzi ibyo nibwira nzabagirira. Ntabwo ari ibibi, ahubwo ni ibyiza. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro. Wafasha ahantu uri ugasa n'uvuga ngo Mana nanjye ndagushimiye ko ari byo nyibwiraho. Iri jambo riravuze ngo na mahoro si bibi, kugira ngo mbaremo umutima w'ibizababaho hanyuma. Ibi bintu Imana irimo yibwira ivuze ko ari amahoro. Birashoboka ko wari uri mu byago. Amahane batugose imbere. Amahane umurindi yavuze ngo icyo nkeneye cyose simpera ko nkibona, ngo ariko ku munsi mukuru ubwo nzabona umucunguzi niringiye kuzabona ingororano yanjye. Imana ishimwe. Hari abantu barindiriye ingororano yabo. Hari abantu Imana yavuganye nabo bayirindiriye baciye bugufi. Iri jambo Yeremiya rihanura byari mu bihe bibi nk'ibyo urimo. Byari mu bihe izo ndwara z'ibyorezo naho zabagaho. Arangije ahanurira Abisirayeli. Mwibuke ko hano abakozi b'Imana bajyaga babatwara bunyago. Naha Yeremiya yahanuye baramujyanye bunyago. Ijambo ry'ibyiringiro rivuye ku Mana riraza. Yesu ashimwe cyane. Ibyiringiro byari bibaye bike. Inzara yari ibaye nyinshi. Ubukene bwari bwinshi. Imibereho igoye.
icyo gihe bari na nicyo kwambara bari bafite byari bihe biremereye imitima yabo ariko Yeremiya hanura abwirijwe n'umwami Imana ndagira ngo mwumvire ijambo ry'ubuhanuzi buvuye ku Mana nzibyo nibwira iyi ni Imana iri kuvugana nawe Imana irimo iragenda haleluya umurenge ravuga ngo nzibyo nibwira kubagerera si bibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbere mu mutima wibizaza ndabakunda ngaho mugende mubwira abababaye muhumurize abakomeretse mubabwire baze barebe dufite imana itagihinduka yadusanze twigaragura mwivata idukuramo iratweza iratweza iratubabarira ikiruta ibindi idusezeranya ubugingo haleluya nimunyemerere mvuge ngo amen amen nimugende mubwira abababaye barahari barahari mukozi w'Imana barahari bababaye mu miryango yacu barimo mu nshuti zacu barimo muba dusengana barimo ndetse no mubatarakizwa barimo nimugende mubabwire ko dufite Imana itagihinduka yibwira ibintu byiza izatugirira kuko yavuze ngo ni amahoro si bibi kugira ngo mbaremo umutima w'ibyo muzabona hanyuma Imana ije kukurema umutima irakubwiye ngo ni ku Uwiteka avuga kandi muzanyambaza muzagenda musenga nimunyemerere muze twambaza Imana tujye tuyisenga muze tuyisenge tuyibwira ibiturimo kuko nayo yagambiriye kutugirira neza kuko yavuze ngo nzibyo nibwira iri jambo ryanditswe kera hashize imyaka myinshi iri jambo riri guhumurize ibi bintu Imana irimo yibwira irimo iragenda yibwira ibyiza irimo iragenda yibwira iby'amahoro irimo iragenda yibwira ibyo kukunezeza irimo iragenda yibwira ibyo kukubabarira ibyaha irimo iragenda yibwira ibyo kuguha guheka nawe uyu mumama turi kumwe afite ubuhamya gukuna Imana yamuhaye guheka arasimbagiza wa amen nawe aranezerwa yumva ineza y'Imana ndabyibuka umunsi umwe yarasenze nanjye narasenze ndavuga nti Imana ndashaka kubona Stella ahetse Imana yabikoze nawe yakugirira neza abantu babona bidashoboka birashobotse mu izina rya Yesu kuko Imana tubabwira hari ibyo iri kwibwira iri kwibwira no kukugirira neza iri kwibwira kuguha akazi iri kwibwira kugukura muri ubwo bushomeri bw'igihe kinini iri kwibwira kukubakira urugo wa musore udafite ubushobozi iri kwibwira kuruhura umutima wawe ngo Imana yitegereza abisiraye imenye uko bameze ngo irangije yumva umuniho Bwana sifiwe uyu muniho warazamutse ugera ku Mana abisiraye baraniha Imana itibabwira ngo nzibyo nibwira nzabagirira ndumva mfashijwe cyane amen ndafashijwe amen beti ndafashijwe nimuyimpere cyubaha Imana ihabwe cyubaha iyi Imana tuyikorere duca bugufi iyi Imana tuyikorere tuyubaha iyi Imana tuyikorere twihana agato na kanini iyi Imana tuyikorere tuzi ko Imana y'Imana izavuga nubwo hari ibyirimo yibwira ariko ikishaka cyambere ni ubugingo iragushakira ubugingo Imana ishimwe irashaka kukizwa irashaka kuwambara imbaraga irashaka kutandukana n'abiki gihe biyobagiza abiki gihe bakeneye ijambo ry'Imana hari gihe bagenda biyobagiza ubutinganyi bubaye bwinshi bakirengagiza ukuri yaravuze ngo nihabeho umugabo n'umugore ariko Satani aracuri ku bwenge bw'abantu akabwira umumama ati wowe uri umugabo akagenda yumva ari umugabo bishoboka bitese Imana iravuga ngo nihabeho Imana ishimwe cyane Imana ishimwe ibyo yibwira rero ntabwo ari ibibi ushobora kuba waritiranije ijambo ry'Imana kuko batinganye barimo Satani ari kubabeshya akabwira umusore akamwumvishwa nari umugore akaba umugore w'undi musore mugenzi we ibyo se ni ibintu
ibi bintu imana irashaka kubitesha agaciro muri wowe ahubwo wakira ubuntu bw'imana wakira imbaraga z'imana wakira amahoro imana itanga wakira umunezero isi ntabwo igukunda ariko mu ijuru baragukunda isi ntikwifuriza ibyiza ariko imana irakubwiye ngo nzibyo nibwira nzabagirira ntago ari ibibi ahubwo ni ibyiza bakoze ibimana muri iki gihe bikomeye hari iby'imana yibwira hari igihe satani yakubwira ngo ugiye gusoza nabi imana irahari ngo ikugasanire imana irahari ngo iguhe imbaraga imana irahari ngo igukomeze umva 13 ko havuga muzashaka mu mbone nimushaka numwete muzashaka mu mbone nimushaka numutima wanyu wose imana itanga gahushya ko kwisha itanze uruhushya muzashaka mu mbone nimushaka numutima wanyu wose umva 14 nzabonwa namwe ni kuwiteka avuga kandi nzagarura abanyu bajyanwa ari imbohe haleluya hari abanyu bajyanwa ari imbohe harabari muryango wabona wajyanwa ari imbohe ukabona ko nta byiringiro imana iravuze ngo nzabagarura imana ishimwe hari umuntu yavuze ngo tugarurire ibyacu byariwe n'inzige imana ishimwe imana izabigarura kandi rikwibwira ibyiza nimunyemerere mu byakire nimunyemerere ijambo ribafashe nimunyemerere inshuti z'imana mwibuke muri Matayo 24 niho havuga amagambo yo kugaruka kwa Yesu kuko hari aho bavuze ngo ngubwo muzabona ikizira cy'umurimbuzi gihagaza hera ubisoma byitondere imana itugirire neza ngo hari igihe bazababwira ngo dore Kristo ari hano nabandi batari hano muramenye ntimuzajyeyo kuko bazaba babashuka ubu bahanuzi b'ibinyoma ni benshi hari n'igihe wumva n'iby'amadini ukumva n'amacano ukumva n'acanganyikiwe ariko imana irakubwiye ngo uzashaka umbone nushakana umutima wawe wose imana irakubwiye ngo iguhaye uburenganzira bwo kuyishaka dorisi dore ijuru ni intebe yanjye isi nayo ni intebe y'ibirenge byanjye soza mvuga ngo muzanyubakira nzuki imana irakubaza ngo uzanyubakira nzuki Imana ishimwe cyane. Uyu mutima wawe wuhereza Imana. Kandi nongere nkukomeze nkubwire ngo Imana izaza ntizaceceka. Muri Zaburi 50 umurongo wa 3. Ngo kandi niza umuyaga w'ishuheru uzayigota. Izaza yitwaje ingabo harimo n'ingabo yitwa umuyaga w'ishuheru. Ngo kandi umuriro ukongora nayo uzayigota. Uzabanza imbere yayo Yesu ashimwe cyane Imana niza izazana intwaro zose zo kugira ngo ikurwanire izindi ngabo nto nini ni yo ntago iburi ingabo Yesu ashimwe cyane wowe izi ubona zitari ingabo zayibera ingabo Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe Imana ishimwe izindi ngabo nto nini ngo yigeze yenda ingabo ngo yenda ingabo y'umuyaga yenda ingabo z'ibiceri yenda amavu ngo arangije araza yikorera umurimo imana ifite abakozi bayo benshi ifite n'ibintu ikoresha iranavuga ngo nzohereza igitinyiro cyanjye kikugenda imbere niki kiguteye ubwoba niki kiguhangayikishije igitinyiro cy'imana kiri kumwe nawe satani natsindwe atsindirwe imbere yawe agasuzuguro ke nigatsindwe hari igihe ngo abanyamahanga bajye bavuga ngo imana yabirihe ngo ariko imana yacu iri mu ijuru yakoze ibyo yashatse byose ibyo byakubayeho yarabyemeye ariko ije no kukurengera kuko hari ibyo yibwira kukugirira ndagira ngo soze nkubaza ngo mwene data waba wizera imana waba waramenyanye na Yesu waba uzi umunezero uri mu gakiza waba uzi amahoro arimo hari amahoro aturuka ku mana hari umugisha imana itanga Yosefu murabizi ibigeragezo yahuye nabyo hari igihe cyageze muka Potifari aramubeshyera hari n'ikigeragezo gifite ikimenyetso kuko yari yasigaranye umwitero we akajya avuga ati dore nana wusigaranye yari mu bihakanate ariko hari imana yamuburaniye hari imana yamukuye muri gereza hari imana yamugize premier ministre iyi imana niyo mana ndi kukubwira ntago yigeze ihinduka imana ishimwe imana yabanye nanjye ikanshyigikira mu buzima bwose nanyuzemo ikandengera muri genocide abantu bose bakabica ngasigara imana ishimwe iyi imana yananirwa kugukiza ntabwo yabinanirwa yabinanirwa mukozi w'imana imana ni nyamaboko ni nge wa mugore yabinanirwa
imana ni intwari yesa arashoboye irashoboye reka mbabwire rero imana yari irimo ivugana namwe ngo nzibyo nibwira nzabagirira ntabwo ari bibi ahubwo ni byiza turashimira imana kugira ngo mbarememo umutima w'ibizababaho hanyuma wewe warukutse umutima imana irakubwiye ngo umutima wawe nusubire mu gitereko Imana iraje. Hari inyungu z'Imana mu kuturema umutima. Amen. Imana itaturemye umutima twakwigirira nabi twebwe ubwacu. Imana itakuremye umutima wakwiyambura ubuzima, wakwiyambura kubaho. Imana itakuremye umutima w'ibizaba wakwicira uhite kukagira ngo byararangiye. Ariko ku Mana ntabwo bijya birangira ahubwo biratangira. Imana ni intwari izi byo yibwiriza tugirira. Ni ibintu byiza ntabwo ari bibi kandi ko kwirabiterwa no kuturema umutima w'ibyo tuzabona hanyuma reka dusenge imana muri iri jambo nubundi ugiye kuragiza imana abera ubasabira imbaraga z'imana zibane nabo mwikomere irimo kukugerageza mu burwayi urimo none ahari uri kugisasira no kwijyana hanze ntibishoboka ariko wenda ufite uburyo wakumvira ijambo ry'imana uri hingutseho wenda utarunasanzwe hagenda biranashoboka ko ari mugenzi wawe gusangije ubu butumwa bwiza kugira ngo bukureme mu mutima birashoboka kuri muri gereza kwisokamo ntibikunda uraho utigenga utiyobora birashoboka kuri mu kazi kakugoye umukoresha ntarakwemerera kwinjira mu nzu y'Imana birashoboka kuri mwikomere ryo kukugerageza mutware yakugerageza abana bakugerageza umukoresha yakugerageza isi yakugerageza ubutunzi ufite bwakugerageza ari kumvira ijambo Imana iravuze ngo izibyo yibwira Aleluya Imana izi ibintu yibwiriza tugirira kandi bitubwiriye iki kugira ngo iturema umutima reka mwene data mukozi w'Imana aguhesha umugisha gusengere wapfuka amahuri wakwizera mu mutima wawe wakwakira Kristo nk'umwami n'umukiza byo wonaga bidashoboka ku mana birashoboka reka gusengera Imana karibu mu izina rya Yesu tugiye gusenga twifashishije rino jambo riri mu migani 16 umurongo wa 6 biravuga ngo imbabazi n'ukuri nibyo bitwikira gukiranirwa kandi kubaho uwiteka niko gutuma abantu bareka ibibi reka dusenge nakubwira ngo gerageza niba utarakizwa ukizwe ureke ibibi kuko gukiranuka niko gutwikira ibyaha byawe mana data wa twese uri mwijuru turaje kukubwira iby'imitima y'ubwoko buri imbere yawe mu izina rya Yesu duciye bugufi uri umwami w'amahoro uri inshuti nziza uri ibyiringiro byacu uri amahoro yacu wagiye ukora ibikomeye byinshi turabibona mana iri jambo dusengeye aba bantu kugira ngo ribakomeze dusengeye aba bantu batarakizwa kugira ngo mana ubahagakiza aba baremerewe no kunywa inzoga aba banywa ibiyobyabwenge aba banywa itabi aba babuze ibyiringiro aba bagize umubabaro bakiyahura mu ngeso mbi ni izina rifite ubutware n'ubushobozi turabasengeye mwami turabizi ko ikome ry'ibigeragezo riba rinini uwiteka mana aba bantu turabasengeye abari mu itorero ryacu n'abari inyuma yaryo wowe ugira uhura imitima ibabaye mu izina rya Yesu iri jambo mana rikomereze mu mitima y'abaryumvise mana ngwino muri nguma mu izina rya Yesu nyaguhora ku ngome mana ndagusabye kugira ngo wururuke ukore ibikomeye muri aba bantu mana uhindukirire kubumvira mana we turasenze kugira ngo mwami witamurure abarwaye depression ababuze uko bagira abari mu nzu bonyine impfubyi abapfakazi mana ni wowe mutabazi wabo warabyivugiye uravuga ngo ni wowe se w'impfubyi ukaba umugabo w'abapfakazi ni wowe byiringiro by'abera ni wowe nshuti yacu ya bugufi ibindi twishingikirijeho byabura nikanarangira ariko kukwishingikirizaho bigira umumaro mwami tabara ubwoko bwawe abantu badukurikiye uyu mwanya ubaha imbaraga ubaha imbabazi muri bo ubahe kubabarira babagiriye nabi kandi ubahe kwibuka ko hari ibintu urimo wibwira kubagirira
kandi namahoro si bibi kugira ngo bareme mu mutima w'ibizababaho hanyuma abari mu nzu zimbohe arabarengana mana ubarenganure kandi n'ukuri turasengera n'igihugu cyacu kugira ngo ugihe amahoro ugihe mwamu umugisha abayobozi bacu baho umugisha mu izina rya Yesu buri muntu wese umugirire neza abitorero mwami bakomeza kwingingira Petero natwe twingingiye abakozi bihe bikomeye ubasure kandi ubaremeshe ibyiringiro nk'uko wabibwiye Abisirayeli igihe bari Baburoni turagushimiye kubyumvise mu izina rya Yesu amen turashimye cyane Imana iguhe umugisha turakunezerewe wakoze kubana natwe hano hari abakunzi bakubonye ari ubwa mbere ariko barumva bashaka kukugundira dushyigikiye ku bwami bw'Imana bwa mamara dushyigikiye ko Kristo akomeza kwamamarira hagati muri twebwe ufite nawe umusozi uhagazeho urimo kwamamarizaho ubutumwa bwiza cano yawe yivuga butumwa yibarangire hariho indirimbo n'umukozi w'Imana ukora imirimo myiza myinshi ku bw'umwami rero gusura cano ye bya guhesha umugisha mu buryo bw'umwuka ndetse nawe bikamuhesha umugisha nahaturangire aturangiraho twabona indirimbo zaho twabona ijambo ry'Imana nk'umukozi w'Imana murakoze hari umurongo cyangwa urubuga rwitwa Arabohora TV ni cano wasangaho ijambo ry'Imana ubuhamya kandi rwose uwushyigikiye wabugize neza Imana ibaho umugisha yitwa Arabohora TV kuri Arabohora TV nuhagera ukore subscribe ukore like umuhe comment bifasha ubutumwa bwiza kugumya kumenya ibyo gutegura kandi byatugirira umumaro twebwe twese ubwami bw'Imana bukubakika muri twebwe hari umuntu kubonye ari impfubyi ari umunyabibazo ari umuntu ufite ingorane zitari zimwe akaba yifuza no kuzaguhamagara akavuga ati wenda nsengera ngira inama muhe n'akanimero kawe ka telefone nta mategeko abihana 07783 146 27 kansubiremo 07783 umuntu uri hanze y'igihugu babanza umuntu uri hanze y'igihugu babanza please guteranya 253 143 27 27 iri no kuri WhatsApp Imana ibahe umugisha turakwishimiye kandi turagusabye turafashijwe twumvisha ubutumwa bwiza uzabibona mu comment abakunzi bazaguha ariko utwemerere turi kuri kamera tugusabe utubere umugisha uzongera ubane natwe nahamagariwe kwamamaza ubutumwa bwiza nta yindi nkuru mvuga ni bibiliya kandi Yesu mvuga ndamuzi twaramenyanye yambereye data ambera mama ambera byose ambera umuvandi muri make witeguye kugaruka vuba ndahari rwose amen Imana ibahe umugisha rero naho utaha Yesu abahe umugisha turabakunda cyane